nibaza ishati ya papa igira mu myenda yanjye gute umukobwa winyi wabonaga n'agakobwa k'injiji reka nkubwire ntabwo urukundo rwari rurimo rwa nyarwo kandi namushira kumushito nkamurya burundu nkamurya nkamumara hanyuma papa sikoti njye namugira nte nawe urabizi ugenda ushaka icyo uzamukorera iyi nshinzi ntabwo yantangira hano hantu we bite ndumera nawe kuri nyine oya ndakwiyamye ibyo ngibyo byo byinkorera twihangane basi wasanga turi buze kugira ayandi makuru tuza kumenya kuri ibyo ngibyo bya kope Alo Ariko Kevin wajye ugira gahunda mu buzima bwawe Ariko urabizi neza ko hano wambwiye ko duhurira nge nageze kare mamaze umwanya muremure Nge nawe ngundo umuntu utagira gahunda Tsaba banguka banguka My God. James baramufunze. No, ntago bishoboka. Ariko nzagerageza gutuza kwera imiti nongera mure n'ibindi bibazo. Ubu ni njye ukurikiye noneho. Ubu ni njye next. Salama Scott. Ah, Kevin, bite? Ni fresh. Mezi utese. Yo, ça va. Wowe bite? Ntaribi. Sorry natinze ariko urabizi ko nuruka mu makaritsiye pfingiye. Binsaba kuzamuka nyine hano. Harimo iminota nk'ingahe. Ubundi se gahunda twari dufitanye ngira ngo sihindutse mu gatoya. Mpfa kandi. Ndahindutse ngize aka gahunda kantunguye kandi kihutirwa cyane. Sinzi niba wareka tukazabikora wenda tukaza kubikoranya nimugoroba ahubwo wowe bikunda wareka tukabanza tukavugana kurumva kuboneka kwawe nawe urabizi ugira umwanya muto cyane rero bishoboka twavuga ukoresha iminota mikeya ariko nibura twavugana buretse umubwire ikintu kimwe reka tuze kuvugana nimugoroba sibyo tuze n'umundi ninjye waje nje kukureba sibyo ko ninjye wageze hano nkanahagira mbere yawe yego ngenda azubwamagana nimugoroba tuze guhura kweri yego ariko ngize gahunda yihutirwa kandi ngomba kuyikora byihuse cyane okay sibyo reka mbyizere bura ku kandi uri bubizirikane no tubonane nimugoroba tubonane nimugoroba akugerageze basi yego yego nta kibazo sawa basi Juri afande aywe ngwino tuvuganire muri aka gacucu share cyubane yanjye aywe kuri hangaye nawe yego njye kuzi meze muteze meze ne amahoro eh aha ubakagiye mu hakeye naho ze no fara nange eh ese afande ko namakuru uherutse kumbwira nta kintu mwa mumbwira kuko ubumba ndi bubigenze gute ibya musaza wanjye sha rero cyo icyo nakubwira nuko watuza sibyo tubirimo abandi amafande bazanye mushyashya kenewe gukurikirana ikirego rero tubirimo
wetuza kandi byo kora uza kuri police buri munsi ubigabanye kuko ntago cyoroshye ako fande ubuko ko nje mu burindyame indiye ndyame nuzi gusa nta kindi kizere nta kintu mumbwira nta resho n'umubwiye ngo ugende uje mu buriri usinzire sibyo cyazo ufite ndacyumva ariko inama nakugira uko watuza urikumva kujya utegeza tugoreza amakuru nitujya tugukenera tujya tuyagwa gusa ntabwo ubukirego kikiri mu maboko yanjye bagiye undi mupolisi mushyashya kandi nta bintu by'akavuyo ashaka hari ibintu by'abasivili bashaka ngo baze bamubaza ibintu byinshi ntabwo abikunda pe ako subwo ni ukubaza ibintu byinshi afandi ngiye nkamubaza wenda aho ikirego kigeze nibura nanjye nkajya amenya ngo murimo murabikurikira namugeza ibigaho ngiye iyo mbonye nta kintu mumbwira ndavuga ibintu ubu byari byose bashyize muri turare babivuyeho yarecyo tubirimo pe nimba ikirego cyanyu tukirimo kandi kirimo cyane ubwo we nama nakugira tuza utegereze tuzatuguha amakuru nitubona hari icyo dukeneye kubaza tuzatugutumaho uze ku kazi tukubwire ariko apana byende ibyo byo guhora hara kuri polisi nguje ngo kubaza amakuru nguje kubyo bubigabanyije niyo nama nakugira ngo ntakundi kandi turimo humure gafande kuba mubirimo mubirimo akubyibuze abantu barimo gukorana niba uruvuga utaba abantu bageza anyway ntacyo reka ndebe ko binjirira mu kazi ubwo oya inama nakugira ni uko watuza mutugukira tuzaguhamagara kandi ngize n'amakuru wumve nyereka nakubwira icyo nabaga kukubwira gusa ibintu nyine byo ushaka ko ureka ubu ngubu ibintu turimo nibyo ufite ibigomba guhagarange nawe kuko umwafande uri hariya nshaka nkubwiye ngo sinzi hari akazi bya bindi udashobora kumva kuko aje vuba ubwo nawe ushaka kujya kubona yambonaho ko hari ibindi bintu ndimo bitandukanye n'ibyo tugomba gukora sibyo si ukwanga na rundi rwango ariko nabona kujya nuko waba utuje nta kibazo ngize amakuru menya nakubwira tugukeneye naguhamara nkakubwira ibintu bigeze kandi ubumuri azabonera ngaho mukomeze mugire akazi keza cyane umeze neza ari meze neza sawa umunsi mwiza Scott? Yes, papa. Ça va? Ça va? Scott? Mbabare natinze papa, natinze. Nagize akabazo gatoya. Ishati nambaye imenekaho ibintu. Banza guca ahantu ngo bayihanagure nibyo byantindije. N'ubu nyisize n'ubu nambaye iyi ngiyi. Ndagenze gusubira yo bampindurire. Ok, nta kibazo. Kandi tatizo ariko se uko sawa papa ntabwo umeze neza pe ntabwo umeze neza nakubeshye ubu mfite ikibazo kinkomereye cyane yambwa ngo ni James bayifunze bamupolisi James bamufunze rero wumve ngo nta kintu ndi gutekereza na kimwe muri njye kuko biragoye James bamufunze James bamufunze ok se uratekereza ko yahita gutanga mbese umekomeze gute no ikintu gihari ni kimwe ashobora kudahita abikora nonaha byo kuntanga kuko n'ubundi arabizi ko aramutse ntanze nanjye mfite ibihamya byinshi bishobora gutuma nawe bitamugendekera neza ariko ikintu kimwe gihari uriya mushenzi agira kwihangana gukeya cyane mbese mu yandi magambo ni umunyabwoba ku buryo bufatika isaha n'isaha rero ashobora kugira gutyo ugasanga akoze ikintu kitari cyiza ugasanga nanjye nisanze muri ibyo byose n'ibiki kandi ibyo ntabyo nkeneye ntabyo nshaka
ndi kwibaza ikintu kimwe. Ese ngende mbimvuye mu gihugu mbe ntorotse gatoya, banze ndebe ahantu byerekeza. Ndacyari kubyibaza ariko ntabwo ndabifatisha neza. Ntabwo nje gukora ngo nawe ngire inama umbwire icyo wenda umuntu yakora. Scott, abizi gutoroka byo uretse kubitekereza, kubera ko icya mbere uramutse utorotse urabihamije icyaha. Kereka niba utizeye ko hari ibimenyetso utigeze uhisha, ariko gutoroka ni ukwemeza icyaha. Ikindi, ahantu hose wajya bakuzana, kuko inzego z'iperereza z'igihugu cyacu zifite ingufu, zifite ubumenyi, zifite skills zihambaye ziri kuri uwo hejuru. Wewe tulia, si ndio? Sasa nitulie nifanyeje? Nifanye nini? Nenda nyumbani, nanjye kubitekerezaho. Gusa wicare, ugende utohoze neza, umenye ikijya mbere. Kora ku buryo umenya ikijya mbere kwa James, utere icyumvizo wumve. Noneho ngo ugire icyo umenya, nijurishe mara moja. Unanielewa? Sasa ikindi kibazo mfite ni kimwe. Urabona ko njyewe bigaragara ibimenyetso byanjye byo kugira ngo bijye hanze cyangwa hagire umuntu ubibona biragoye. Kuko nagerageje uko nshoboye kuzibanganya buri kintu cyose, kandi urabizi njye ukuntu nkoramo ibintu byanjye, mbikora mu buryo bwiza kandi buri profession. Nandi kindi kibazo nari nsigaranye cyonyine, niyo mvuga nakubwiye ngo bamufunze birambabaza cyangwa se bituma uhangayika, kubera ko ni umuntu wenyine waruzi ibintu byanjye. Yes. Urumva rero birangoye. Ikindi kibazo mbwiye ahubwo nkumva kinkozeho ni uko umenya kwihangana kwe ni buke. Ariko usigari nenda kafuatiliye kwanza ujue yariyo mpale, si ndio? Fuatilia ukijua zaidi nijulishi, tutaona cha kufanya. Si ndio? Sawa. Sio tekereza iriko tukamuye iki cyaye mu rugo koko. Aya. Ntabyo kukinywera mu rugo. Akuzi ko buri gihe duhora ibintu byose tubikorera mu rugo. Ibintu byo gusohoka mu mwumva nazi. Hari igihe nanjye njye ngira ubuterega bwo guteka. Hasi urahabona ute wubwo. Biraho. Kuzanyigisha akaba ari ngizazo nanjye njya mutekera rimwe na rimwe. Nakwigisha ariko aba ari byiza kujya hanze, urabona nawe ibibazo uba wifitiye. Biriya byose mba nshaka no kubitekereza, bituma numva niburiye icyizere. Buriya njyewe niyo mpamvu njya nkunda kwigirisha ubunebwe nyine sinteke mu rugo, kuko akenshi uba wumva wahora mu rugo witekerezaho, kandi ntabwo aba ari byiza pe. Impamvu ngomba kuzajya tucishamo rimwe tukaza nko hanze nyine ukagabanya ibintu byo kwitekerezaho cyane. Ya baya aho ibintu bigeze, nanjye bumaze kubona ko ikintu cya mbere ngiye gushyira imbere nyine no kugerageza kubanza nanjye nkiyubaka bushyashya.
byanjye ni gusuga nyine to. Kirashyushye. Ngereze. Yo kyada na gusagira to. Cyakonya nkisuganya nariba. Siko ndwaye kumva nonge nkaje nyine ikintu nchaka. Kwigira confidence nicyo cyambere. Mba numva na confidence ubu ngubone ifite. Makuru. Ya ya bwone ngira ubwoba. Kubera ko mpari. Ibintu byose ndangiye ndabigufashamo. Tunasohoka, tunamenyana n'abandi bantu batandukanye. Okay. Ibintu nk'ibyo. Si cyakora nyine. Muri jye nyine zaza mba nkushimira nyine ukuntu. Ibintu mfundure se ukuntu ubu nyitaho nyine. Wasanga unavuga ati na kamarayika nitoraguriye. Cyakanyitoraguriye. Niko ni kongwe birasekeje. Ni gisirikare. Gusa hari ikintu nahoze ntekereza. Nshaka kuza gushaka ukuntu nashaka akazi. Kuko ura no kwirwa mu rugo birimo biragenda bituma. Nabyo biri mu bintu bituma ntekereza cyane nkumva ngiye no gusara nyine to. Kubera ko nabona akazi akariko kose kandi. Sinakubwiye siko nzagufasha kubashaka. Ariko apana nonapfo. Urabizi ko ubu ngubu ntabyemera. Kubera iki? Erega njyewe uretse neza uba ubona na lista yayo. Siko nawe uvuga gutyo gahita utuma ngira ngo mfite n'ikibazo. Narasatse. Oya, oya. Nta kibazo. Nta kibazo. Njye nzagufasha kugashaka kandi nyine nzagushakira akazi keza. Ntapana ibintu byo kugenda. Nuzo uzagenda uvuga ngo ugiye gushaka akazi gutyo gusa nta n'umuntu uguje n'abantu ngo ugashake. Nasi ugiye kumenya nka biriya bintu ngo muri Afurika ngo umuntu ajya gushaka akazi. Ntabwo njye umbwire wumve ukuntu bimeze. Noneho uzi hano ukuntu bagira neza pizza nziza se. Mu kanya nabo barayituzanira. Ibyo nyabazo umeze. Gusa nyine njyewe nyamva buri kanya nagushimira nyine ukuntu umfasha mbona bidasanzwe ariko njye mbikora nk'ubikorera. Ambo hanyuma rero mvuye kubona namukobwa nakubwiye. Ubajije mweretse amafoto yo wa ariya bamaye yabariya aba bose bamanitse aha ngaho. Anyemereye ko muri abo bose uwo yabonye yibuka neza. Mugenzi wawe James. Subirishijemo inshuro nyinshi ndamubajije ayo ushobora byibuka neza. Nta nubwo bitinze harambwiye ati nta nubwo ndi bwirwe ngireba ibintu we nabonye agenda n'amaguru. Yamwiboneye neza n'amaso ye. Yaramwiboneye aho hantu iyo modoka yaburishirije yakoreshejwe mu kuburisha ba musore kope. James ntabwo byantungura. Ntabwo byantungura pe. Kubera iki? Kubera ko nari nsanzwe ndi bamukeka. Hanyuma rero hari n'igihe nigeze kubakurikira nsanga hagaranye na Scott bari kuganira. Ya ndaba kamera n'uwa rekodinga kugira ngo numve ibyo bavuganaga. Rero ntabwo byantungura. Yarahagaranye na Scott? Ya ahubwo nshaka kumenya yakoranaga nande n'uwuhe muri abangaba. Nicyo kibazo gisigaye kumenya uwo bakoranaga kubera ko byanze bikunze. Ariko byanga byakunda kubera ko nabonanye na Scott ndakeka ko byaba ari Scott bakorana cyane. Icyo ntazi ni uko wenda baba barakoranye ariko uyu we nabibonye n'amaso. Okay. N'andi makuru. Gusa ntikaza twemeza ngo ni we cyangwa n'uyu nguyu gusa niba akorana n'umuhungu na se ashobora kuba arimo akabazo. Akorana n'umuhungu na se bishobora kuba bakorana. Tukabuza twemeza ngo ni James amini ngo ni Scott cyangwa se ni Rwema ise wenyine. Nyine impamvu nuko njye nababonye. Nuko babonye. Okay. Hari ibyo numvise. Bivuga ngo byanze bikunze hagati yabo aba babiri harimo connection. Aba bombi. Nakomeye cyane aho. Okay.
murakoze. Hajya uyu nguyu se ari ubu ngubu? Ah, yarafunze. Yarafunze. Okay. Ndaza gukenera kuzajya no kumusura. Aho ngafungiye ngireba ibibazo bimwe kimwe cyangwa bibiri mubaza. Maze bitwaye umusura. Tukareba ko cyakoze agiye muzima nanjye. Abantu umuntu ni mugari kweri. Niyo mpamvu ubuntu bwose ugomba kubwitaho detaye zose ntabwo ubuzi. Umuntu wese wewe anytime yaguhinduka. Abo wita inshuti zawe bakwegereye ushobora kubamo umugambanyi. Yanyibwiye ati nk'uyu kabisa habe no gushidikanya. Ubwo nyine yamubonye ko amaze iminsi bari kumwe bari mu tuntu ubona tudasobanutse neza. Okay. Hanyuma ikindi kwinginze ibintu byose turimo turageraho ku kintu kirego. Amakuru biki byose sinshaka yuko hari undi muntu muri team ngo abimenye. Ni hagati yanjye nawe. James ntabwo ari uzi ko yaba birimo. Tuziwe n'abandi babirimo. Ya, birumvikana. Okay, ngo ni sawa cyane. Nuburi ibintu by'ibyaye se ikintu cyanjye. Ukuntu uba wirisha nk'umugeni ariko. Azobora uri kunyitegereza. Ahaje. Ndeba nagira isoni. Njye mba numva nakurebera gusa. Ko byananjye nakubeshye mba numva icyo kintu nakora. Nene se ko ikindeba ari kumwe gahita ugira gutya. Ari kukureba cyane bituma ahita numva. Ukuntu wigirishije amasoni mana. Ko bivuze nk'aho mba ndi kubeshya. Nyine hari ukuntu ujya ndeba. Kandi ubundi ukandeba ari kumwe gahita ureba hasa. Umuhungura. Uraje na bintu byo gusebeza cyangwa nk'uko ujya unsebeza ubundi igikumwe nyuma hari ahandi hantu nzakujyana heza heza cyane kabisa kandi ndabizi uzakunda bazabe bafite ibintu bisharira pani cyayo bisharira ubwo ushatse kuvuga ibiki aza kubikubwira panana urumva ubishaka se panana no muzanira intoryi zirura intoryi se ubundi ugira ngo zirasharira buriya cyane hari igihe uhura n'urutoki ruri kururuka ugasa nk'urutoki barukoze mu ki hari utuntu abakecuru bajya barya bita ntagara se wagiye ngo abamukecuru duturanye eswe ari inyuma turahatirega niyo mpamvu mwibutse ahora adusoroma iyo arimo aradusoroma adukunda ko ejo bundi nahekenyeho nk'uko naba turyana ntuza se umwe tukagira ngo turaryoshye se bebe aha ntuza bathroom zano zira tuzi hariya hirya urabona hariya utambitse gutya murahita uzibona ntutinde mana yanjye bo ukunda hano hantu pe ukunda hano hantu uzi ko wahora bite ni sawa muzi neza hano ni hafi yo mu rugo ntabwo binsaba kugenda cyane niyo mpamvu mukunda hano si ko wagira ngo muri kumwe n'undi muntu yego shaka turi kumwe nyine wa muhungu nakubwiye ariko ko mpamvu shabashye ariko noneho uzi ko umuhungu aguhinduye neza urubanza ahindutse ndabona mpindutse pe yanyabyo kandi yes umuhungu asigaye akuzana ukicara hano tujya tugomba nyine kujya hanze ibaze ko ntajyaga ngira ubute bwo guteka none na breakfast dusigaye tujya kuyifatira hanze ni ukuri umuhungu araguhinduye
uyu muntu nanjye ngomba kumubona kuko umuntu uguhinduye segonderi nzi ukuntu wari umeze uri agashitani none uzi ko umuntu ahinduka kuri birasa ariko shaka nuko utaramubona nawe ari wowe wahinduka sari hano se arahari simva hano ntamubonye agiye hano muri ntuza ninshake musangeyo ariko simva hano ntamubonye umuntu uguhinduye gutya ndetse kuva kera subizi njye nikundira abatipe b'ibikara nyine nawe uri kumubonye ubundi uzaba wamuretse umva ayisoye umva reka mbanze nirebere icyo kiremwa kizamureka ariko bizagenda bite umuhungu ubashije kugusaza ku buryo ubyukira muri resitora uje gufata ngo breakfast cyane urabona uko mvuze ntabwo nareka kuza ku ayiwe oya ntabariwe mbabarira inde kambe nyihoreho gatoya inde rwose ari kumpamagara kandi njye sindava hano ntabanje kubona uwo muhungu wawe ubundi ko yatinze byagenze gute yaguye mu tuwarete ari kumpamagara sha umva bimeze neza se wihanganye ariko araje mwageze hano ryari kuki utahambwiye kumwihutisha kubera iki wamuhaye amahoro kumashaka reka sha ubu se ubungubu urabona ndasubira mu kazi ryari ayitonda ariko yego ko nshuti y'imana yagiye mu kundo can't wait to see him. Umba numva ibintu byose bindi bande bimumurira. Sugana muhumurirwa. Ya cyane. Aharura muhumurirwa. Umuhungu cyane. Umuhungu. Yose mani wasi wowe se. Wowe. Mani bintu byate. Numva bindenze nuko. So si nawe ari wowe. Nabikubwiye nawe ari wowe. Oya. Tese tuze ngo bakanga kugikunda. Ego n'umusore ucishije make w'igikara mwiza mana we ntabwo ukivayibinga nka mbere nimba acishije make ashari ubu nyine nanjye nsigaye nditonda umuhungu araguhinduye nshuti yimaza ngo anagurire basi ngo protokoro ataza akagucisha mu ijisho ego ra thank you se ko yatinze sha sindagenda ntamubonye pe mbabarira wajya ukambwira akaza se wajya ukambwira akaza ihangane araje reka sha ariko nawe yari gutinda sinzi impamvu gusa sha nyine ikibazo ntifite nta n'icya cyenda nubwo mba ndi kwipanga gutya nkamusohokana nkajya ibite byibura kujya ndiwe ko yandeba nyine nyumve ko hari ikintu yakwibwira ariko nyine biranga bikamera kwa kundi tu so umbwiye yuko wipanga akaza gutya umuhungu atarakubwira ko gukunda ayi tuza nyine tuza ubwo azabikubwira nari uko ukuntu wahindutse nyine mba ntagize nyine ibintu umva nkuru ko nshobora rwose kugira mwereke nyine ko mukunda ariko nyine ntabwo ajya abibona reka nkubwire wowe ntuzacika intege tundi nuba nagukunda wowe nyine yabimbwira yabikubwira nyine nose yari umukobwa n'umuhungu ninde ubibwira undi ashobora nko kuntinya wenda hari impamvu iri hariya yatuma agutinya se sha reka mbanze nitabe rwose nawe si byo ala we nari nsohotse gato ndahita nza ego ndi kuza nonaha oke ndaje shusha reka ngiye ntamurebye ariko nta kundi shusha nta kibazo inama bese wayipanga ubu ngubu ibaze nawe ego umva reka tuzamubona uryoherwe hanyuma umwitwareho neza we azabikwibwira kuko yanzazi muhatara sasa bye bonne chance merci ngezeyo uhita muhura n'umuntu nyine aba ari kunywa barishwa utuntu nyine ntarubwo tuziranye akavugishaga nk'aho tuziranye ni umutipe duhuriyemo hariya nyine anyway thanks
Ntabwo ari umushiti wanjye wari hano washaka kukubona, abonye utinze nyine aragenda ahise amuhamagara ku kazi. Ibaze. Ariko ntaribi. Thanks rero, nka mama wumva buri kanya nagushimira nyine. Ubu ni ubu meze nka mama wanjye mfite mu cyashya. Koko. Mama wawe nanone. None se gurubona. Maze ukanwa muri Kigali nyine ubona umuntu ugufata akagucumbikira akagufasha mu bintu bigize abari ikintu kinini. Njye mbikora nk'uyikorera ko mba numva bindimo nyine, kandi mba numva uwo ndi kubikora nawe nyine anshimishije. Like nta mpamvu yo kutabikora. Boyfriend wawe ntuzaba ufite amahirwe, azaba afite umugore umeze nka tuzamuca nk'inka nka 18. Tuzamubwira ati ni 18 turajugunya hano. Boyfriend wanjye ubwo se aramutse abaye wowe wazitanga n'ijana? Oya, ni uko nyine ibyo byo bidakunda, ariko ubundi ari nyine ndi nk'umwe navuga ati ndazitanze. Twigendere. Twigendere. Naze pe. Hanyuma James, nk'uko nabikubwiye, nk'uko uko nkomeza kubikubwira. Anyways, ubu ngubu tugeze hahandi hagiye gukora ibimenyetso. Apa na biriya nazaga kare nkubwira ngo collaborating ukabyanga. First of all, ndashaka kumenya umubano wawe nyuma y'akazi. Mvuze nyuma y'akazi. Ndashaka kumenya umubano wawe hagati yawe na Scott. Apa njyewe? Njyewe na Scott? Never. I say never. Scott mubona gutyo nk'uko twahura mu muhanda, umubano ushatse kuvuga n'iki? Kuba wenda nahura nawe nk'uko mvuze umubano wawe uri hagati yawe na Scott nyuma y'akazi biri clear? Nta mubano mfitanye nawe. Mubona gutyo kuba namusuza bite ni byiza agaca nandi ngaca so nta wundi mubano rero dufite. Okay, dufite umutangabuhamya. Umutangabuhamya yivugira yikwiye kubona nyina Scott. Si no kubonana na Scott gusa, yakubonanye na Scott umunsi yari agiye kuburisha umusore bita Kobe. Njyewe se? Afandi, njyewe? Oya? James? Njyewe? Oya, afandi, oya? Njyewe na Scott turi kumwe? Oya? Rwose? Oya? Ni umusazi rero tubeshyeze cyangwa ngiye kuvuga ngo ni abandi banyanga ngo baplantinze umutangabuhamya ngo aze kubeshyera? Afande, urabona hari igihe umuntu akubona akaba yakwitiranya n'undi. Urabona tujya mu miganda y'abaturage, abenshi batubona kuri televiziyo, wenda n'iki, hari igihe umuntu ashobora kukubona akakwitiranya n'undi. Rero afande, oya, ntabwo mucunge neza, hari igihe umuntu yaba yanyibeshyeho. James, ndakumva afande. Muri aha ntunguwa ntabwo nizi ko ari wowe muntu ushobora kwifata ukavuga ibintu nk'ibyo ngibyo. Uzi ukuntu iperereza rikora. Umuturage mukuru yakwitiranyije? Yakwitiranya? Really? Sinzi niba nabona urwobo uri muri shoramo. Abuzi n'ibindi. Ntabwo nakugize, ntabwo nakuguyaguye ngo ibintu byikuremo. Gusa bigeze ntiwanze kubimbwira. Uraza kubwira abagabo wambara amakanzu. Aje. Ni karibu mama. Echo. Karame. Muraho neza mama. Muraho. Yesu ashimwe cyane. Sahimbazwe. Murakomeye. Eh, ni karibu. Urakoze mama. Urarihangaye. Ndarihangaye nyabusa.
ariko nishimiye kongera kukubona. Nuko urakoze cyane. Mumeze muteze. Sha turaho. Imana iraturinze turi amahoro. Nawe ndakubona rwose. Ntacyo mbaye. Mana we, ahandise. Ahandise ma. Ahandi turaho ni amahoro. Sha none se rico nta gashweshwe pe ka musaza wawe na n'ubu. Ariko noneho narasa nk'aho hari icyizere kuko barimo barabikurikirana. Ndumva bampa icyizere nk'aho hari ibizatungana. Imana ishimwe cyane. Si byo nahoze nkubwira. Ni ukuri umutima wanjye ntabwo ujya umbwira ikintu ngo kireke kubaho. Nkomeze usenge ahubwo ukaze amasengesho ubwo twatangiye kumenya inzira wenda. Amen. Oya, Imana irahari kandi iratwumva. Kandi tugomba gusenga ubudasiba. Si nkubeshye buriya duhurira mu nzira ukambwira ko nta kintu uramenya. Ntabwo nasinziraga. Buri munsi wari mwe n'Imana. Nahoraga nsenga. Nukuri urakoze. Nkaniyiriza. Wakomera ko niyirizaga ku myaka yanjye. Yego. Kuko bingora cyane. Akumana kigorora umuntu mwiza ni ukuri. Kwiyiriza kubera njyewe. Mama nukuri Imana ijye ibiguhembera pe. Ico niba hari umuntu nakunze kuri iyi si. Ni wowe. Noneho rero kumva ubabaye warabuze umuvandimwe n'ukuri ku Imana numva bimbabaza cyane. Rero najyaga nsenga nkavuga nti Imana watubabareye basi ukatwereka agacu. Burya agacu kabonetse ukakabona haba hari ikintu kikari inyuma. Yego. None urambwiye uti babirimo hari icyizere. Yego. Uwiteka hamba icyubahiro. Amen. Nukuri komera pe tuzamubona kandi tuzashima Imana. Mana nimubona nzashima Imana cyane kuko ndavunetse pe. Ndakumva cyane. Nanjye ituro ry'ishimwe rwose nzaritanga pe. Sinkubeshye. Kuko iyo mugenzi wanjye ahangayitse nanjye ubwanjye ndahangayika. Yego burya nibwo umuntu. Cyane. Yewe naje kukureba rero ngo tuganire nkubaze ibya musaza wawe DC dore biba byampangayikishije ariko nukuri ndanezere ku makuru mpaye nibura ndaryama sinzire. Murakoze cyane. Ya ubwo rero menya amakuru ya musaza wawe reka twiganirire n'ubuzima busanzwe. Tuganire nta kibazo rwose. Keza se muraherukanye. Keza. Turaherukanye. Nabonye rwose noneho yarakujije igira ngo ari hafi. Karananiwe. Mama ngero mugirira n'impuhwe hari igihe tuganira nkumva ntigahumeka neza. Nuko nyine atari ikintu wakwakira umuntu nakabaye mwakira nibura nkavuga nti nanjye mutwarireho nibura icyumweru cyangwa ibyumweru bibiri nawe ahumeke. Ntabwo byakunda rero. Ikintu utari bufashe umuntu nyine nta kundi wabigenza. None se reco umukobwa mwiza nta makuru ajya kubwira ku bijyanye n'iriya nda ye wenda adasanzwe. Ndasenye mbere agisama agira isesemi ahurwa sikoti nk'ibyo byose nyine yarabimbwiraga ariko nkamubwira ko ariko ababyeyi bose bamera bigomba kumubaho n'utuntu dusanzwe tuba no ku bandi bose twamubagaho. Nagerageza kumuba hafi. Nyine se atari ibyo guhurwa nta kindi kintu wenda nyine bikubwiraho ibyiriya nda nyine by'inda nyine. Aya nta bindi bintu bidasanzwe kuri iriya nda nzi ndumva ari ibisanzwe. Nibyo ni byiza reka burya abantu baraganira y'abantu ari inshuti ntabwo wabura kuganira byose. Turaganira byose turaganira pe ariko nyine nta bintu bihari bidasanzwe. Reka dutegereze turebe ko azabyara nibura aruhuke. Ku mana yanjye ararushye. Abantu bose bagize ba nyirabukwe babitaho gutya mana. Oya umwana erega mubonye mubabaye akuzi kubyara umwana umwe gusa warangiza agakura akaba umugabo akagira igihe cyo gushaka nanone mugatandukana. Ururi yaba yarabaye nk'umukobwa wawe cyane buramufata nka mushiki wa Scott yagize umugisha mana.
bitewe n'ukuntu n'ubundi yabaga ari umuntu w'ibinyabibazo bifitiye utubazo yarenze agahura n'umuryango umeze nkawe kuri rwose mana icyo nzi nyawe nawe bashima imana eh cyane nawe yamaze iminsi atansura arankumbura turabura turakumburana cyane eh nawe agira amahirwe kuba mfite kandi n'ukuri ntegereje umwuzukuru nishimye n'amatsiko menshi mbese ntushobora kubyumva Oye umwuzukuru we burari hafi ari hafi kuboneka rwose Imana izabikore maze rero undeke ngende ntunzimanire rwose ubu uragiye aka kanya se ndahaciye kugira ngo ngusuhuze nkubaze n'ayo makuru nyine y'umuvandimwe ukuntu narinetse neza ureka tugasangira pe watetse agafisi yego ku cyane kandi ndabizi ko ugakunda kubi y'uburetse reka tube tuganiraho karenda gushya reka ntegereze ntacyo uzajya uvuga ngo mpora nanga amazimano yawe urakoze cyane ngaho mbwira rero shamani ahubwo ndabona usigaye ugira gahunda kabisa ariko merci beaucoup kuko numvaga nyine buriya nihebye tutabonye kubona sinibazaga ko wakongera kubona uwundi mwanya ngo duhure bo nabiba birenze cyangwa bihambaye cyane iyo umuntu afite umwanya n'ubundi agomba gukora ibyo agomba gukora ntabwo rero wansaba ko duhura ngo nguhakanire kandi nzi ko mfite time yego yeah okay rero Scott muri iyi minsi ubuzima bumeze nabi ntabwo ibintu bihagaze neza ubushomeri ni danje uretse kwa gukaraba gusa umuntu akambara kamubona agenda ariko ubundi ni ibibazo kuba urabizi twabanyikiye kuva kera high school ni nyuma yaho gatoya ariko wowe ndabona ubuzima bwaragenze neza ibintu bihagaze neza rero nk'inshuti yanjye ukwiye kumbamo kuko kuva kwasoza amasomo nta kazi nigeze mbona kugeza na n'ubu none se wari ubayeho gute wari ubayeho mu buhe buzima nyine kuva icyo gihe cyose wari ubayeho gute ni ugupfundikanya tuba mu bajama ngo nta n'ubwo nabasha kwishyura inzu ni ibibazo ko bigoye biragoye hari ikintu kimwe nagufasha urabona ko ari akazi kacu dukora niba koko uri seriye atari bya bindi by'umuntu ukumva ko ari inzara gusa uri kubimukoresha hari ikigo bita kobe cyomonganye cyagiye nagufata nkagushyira muri uwo mwanya wacyo ugakora kweri cyangwa se biramutse bidakunze n'ubundi hari undi nawe dukorana bya hafi usa naho anyungirije mva ninjye ukurikiye bose urumva namukuramo nkagushyiramo ariko uramutse kuko nk'uko ubimbwiye atari indi mpamvu iri kubikuvugisha ahubwo kuko ufite inyota y'akazi kugira ngo ubone amafaranga nabigufasha ugatangira akazi ariko kuri kondisiyumu yego ntabwo nshaka ko niba bikunze koko ko wansebye buriya ukuntu ngemba ngaragara imbere y'abantu n'uburyo nkoramo ibintu byanjye n'umuntu nzanye baba bazi ko ari umuntu uri tayari rero nawe biramutse bikunze ndagushaka uri umuntu muzima ugaragara sibyo oke rero ikintu cyo nakubwira nagushimira kubera ko wumva ko hari ubufasha ushobora kumva hanyuma ikindi nkagusaba kunyizera ubuzima bwanyigishije ibintu byinshi kuva muri iyi minsi itambutse ntabwo amariye kingana gutya mu bushomeri ngo ubure gutekereza noneho byagutse birenze ibisanzwe rero namaze gusobanukirwa neza uburyo ubushomeri bubabaza uburyo buryana ku buryo nashobora kubona amahirwe ngo nyangize n'uyu munsi wa rimwe nagusezeranya ko uburyo uzifuza ko nkoramo akazi kawe bwose ngende iteguye kandi nzagakora ndetse nzabikora neza kurenza uko ushobora kuba ubitekereza urabizi ko twabanye kandi tubana neza kuva mbere kuva muri high school n'ibindi rero ndagusezeranya ko akazi bamaze kukabona ubu tuvugana akazi bamaze kukabona
Nago nahereza abandi bana amahirwe ngo ihunye kwimekana tuziranye. Cyaba ari ikibazo cyaba ari n'igisebo kuri ngiye. Merci. So ufite kugenda? Ufite transport? Bona ayo ariko kandi yaranje kandi butaye. Reka nkure kugenda ubwo ndibuze guhamagara ngo hamakuru yose ko ibintu bimeze. Yego. Eh. Koresha yo ngaya. Urakoze cyane. Urakoze bro. Urakoze kabisa. Niba urwo ndumva icyizere cy'ubuzima cyangwa kuvuga. Nanjye nditeguye gukora akazi neza. Muyabo ngubu byizere ko akazi bamaze gukabona. Urakoze. Sawa. Reka ngende wenda nawe ukomeze gahunda zawe. Okay. Hasigaye umunsi mwiza ubwo ibindi. Sawa. Ntugire ikindi kibazo kandi ugire uze kumbwira. Urakoze. Sawa. Sawa umunsi mwiza. Sawa. Scott. Urantungwe usanze ndi gufura? Ah ah. Ntabwo amazi ari yayande. Icaraho ngaho ngira icyo nkwibariza. Masko. Byageze bite se kandi? Papa Sko, ikibazo mfite harimo ibisubizo ibi bibiri bitandukanye. Icya mbere ni yego, icya kabiri ni oya. Yose ni ibiki kandi? Papa Sko, inda keza twite. Umukazana wanjye umugore wa Scott. Inda twite ni yawe cyangwa ni ya Scott? Mama Scott, none se uri ndumbaza ngo inda keza twite ni yanjye? Ni njye mugabo we? Cyangwa waba wasuye mu byanjye bya bibiri bya kera aho marango yatwitaga ataboneye n'umugabo. Hanyuma se Papa Sko, ikibazo nakubajije muri bibiri nakubajije hari na kimwe usubijemo? Ni yego cyangwa ni oya? Nese ubwo ibyo nkubwira urumva ari oya cyangwa ari yego? Igisubizo ni oya. Wabihagaraho ku maguru yawe uko ari abiri. None se uri nduvuga ngo inda keza twite wabirose gusa ni gute ushaka kuvuga ngo iyo nda ni iyanjye? Wigeze ubipimye ibipimo bigaragaza ni ibiki? Mwapimye inda se musanga ni iyanjye cyangwa? Papa Sko, buryo wububa abonwa n'uhagaze. Ariko se Mama Sko, reka mubaze. Tega amatwi. Uriya mukobwa ngo ni keza araramuka abyaye muri uku kwezi, iriya ndira aba ari iyawe. Ariko se reka ndumve. Ariko se Mama Sko, narafunzwe ujya kunywa ibiyobyabwenge? Ngo ngwiki? Njyewe nywa ibiyobyabwenge? Wagira ngo unywa muri ture, wagira ngo unywa beyurawihe, cyangwa se sinzi ngize gute harya. Ibyo ni ibiki koko uri kunzanaho? Ariko se ubundi ni iki cyakumaze ubwoba koko? Urumva amagambo usigaye ubivuga? Ndakubwiye ngo araramuka abyaye muri uku kwezi, iriya ndira aba ari iyawe. Ugira amahirwe gusa. Biraba ibyuya ntibibe amaraso. Umva nakubabariye byinshi. Papa Sko, nakoba ari ibintu byinshi bikomeye. Ariko iki ngiki cyo? Ninjye nawe. Ninjye nawe. Mama Sko, uragiye se koko? Ntagenda se. Uragiye ngo se ngumane nawe aha muri gereza? Umva. Niba ngo nguzahaguma. Ariko se. Hino ndamyanzi wa rwanzerekeza ikintu none umukabyaramo. Ibyo ndabikirane noneho.